gukizwa kumenya kuvuga kuri mikoro si gukizwa uziko kwerekwa atari gukizwa murabizi kuririmba si gukizwa kubwiriza si gukizwa kwerekwa si gukizwa iyo ni karama tu Bwana sifiwe angaza guhereka kuvuga se biranani ninde wacuraguye aba mu materane kuja kumuranga no kumuranga afite microphone ninde wagize gutya aba muri kora ninde wagize gutya aba muri ministere ninde wagize kubarizwa mu kiyu ninde wagize gutya ni revera wikanisa bana ninga kandi tugahurira mu materaniro tukaramukanya tukanaganira ibindi byose ariko twasohoka hanze titubana nawe ngano iwanyu nyabiheke ariko hari bamwe babana batabanye yabateraniye imbere yawe waturinzaho twari turi hatandukanye simbaraga zacu sububasha bwacu tubipanga twabonaga kuko rimwe na rimwe bitokunda ariko kubwo ubushake bwawe byarakunze hari n'abandi babiteguye kuko uyu munsi bohaboneka ariko bagejeje uyu mwanya batahabonetse rero twebwe wahaye ayo mahigwe turavuze ngo icubahiro kibicaho komera ni kuba kwawe birimo n'ibitangaza byumvikane kubigiye gutambukira hano hantu muri uno mugoroba bitubere by'umugisha n'umunezero sandi kuko utwemereye kuza kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo amen Yesu ashimwe niyegereje abavandimwe mwene data na Preo namwe ne data Hegman niyegereje Daudi twe twageze hano kuva ku wa mbere turi hano dutegereje uno munsi wo kuwa gatatu rero turashima Imana kuko zakunze tuvugana na Napoleon na watubwira kwaza mu gitondo mwene data Hegman nawe yari afite izindi gahunda hano atubwira kuko ari buze ndiyegereza Frank no mwana wacu niko nubivuga yaturutse Kigali yararangije nyine igitaramo aravuga ngo rekaze nawe niko kazi kiwe rero nawe turakuyegereje tugiye kuririmba nitumara kuririmba tuganire ijambo ry'Imana kuko nico baduhagurukije mbere ndashimira mwene data Matakumba niwe twavuganye tuvugana mbwira ko yifuza ko twabana uyu munsi kuwa gatatu mbona kuko bitonyorohera twari dufite igiterane Nyagatare kabona kuko bitokunda kuko na gatatu nzoca hano kabona nohaca ariko simbona umwanya wo kugera mu materaniro ngahushuka kubera kuko ku wa gatanu dufite ikindi giterane hanze umva rero nari mfite kuruhuka ariko akomeza kubimpatamo kubera nyine ukuntu turi inshuti tuvugana twumvikana arabimbwira mbwira kuko ari umuvandimwe wifuje gusezera ari nawe wifuje kuko twobana mu gitaramo buriya mwene data mu busanzwe ntabwo nari muzi jewe cyane ntabwo twari tuzira nta nubwo twavuganye nawe Matakumba niyo twavuganye nyine bicaho ndamubwira ati sawa na mahoro rero turashima Imana ko zakunze twari kubipanga ntibikunde ariko kuba byakunze Imana nishimwe sawa Daudi nacurange Hegman atuyobore mu mwanya wo kuririmba bitumara tu thank you yes
Yes. Mugiye tubuze inshuti tuguma nukwizera Yesu niwe nshuti nziza izaho rana natwe isi nibizavaho ijuru bikavaho uwizera azabona ayo mafezezo isi yose isi nibizavaho ijuru bikavaho Ainu será asa bona ayoma será no kubyo no kubyo tubonami tuguma nukwizera mwijuru mwijuru tuzahabona izo twizere zose isi yose uyu mwaka na wise numwaka bisubizo kuri nje mu giye kireke umuntu aramaze mu butayu uyu numwaka bisubizo 2024 kuri nje numwaka bisubizo ngahoriri utere juro kanduririmbe ariko nariko nibona umwanya ndabaho buhamya bwa nyamwiza ukuntu yakuse toye haleluya haleluya muri 98 badufata muri byura nabonye abanyabyurano biwacu kizingo ndabaho buhamya butoya ukuntu imana yatugiriye neza haleluya haleluya nacuranga igisirimba rero turirimba kantu gato hanyuma tumuhereza umwanya biba byiza gukoresha umwanya wabahaye neza nabwo n'ubutumwa haleluya haleluya iri ni sengesho kumena y'umutima icyo nsaba tugumane iba kukiriye umugisha Hallelujah.
Thank you.
Yes. Hallelujah. Kaga nkure mo kano gakoti na nezifye. Ejo bundi nono barampanuriye. Ngozo ba pastor ndatangara. Ka. Zamburwanyiriza kure. Tuvuge ngo hallelujah. Agiye gakubwiriza. Na wari wa pastor. Pastor ni utemere guhagarara iruhande rwe guke. Ejo bundi barampanuriye ngozo ba pastor. Ngira makaprice nk'igihumbi umuntu azavuga ntamwumva neza. Ibintu bikama bijukundi. Kandi je sinzi kugusha nzana ama nkubwira noneho rero uwa mare barampanuye ngo zo pasteur tekereza karakteri zanje ukuntu no wa pasteur mbira umutima ngo uyu muntu yavangiwe sino wa pasteur si tivyokunda kandi naje zambikwepe sino umubanyene tivyokunda none ico nari mbivuge nuko wa pasteur bakunda iki bazakunda kuto noneho rero kuvuga ngo haleluya anagize ifye kandi naje mu gitara musinkunda kugira ifye kuvuga ngo haleluya none umwicare abantu bantu umwicare mutuse daudi washitse uri yoneza imana niyegereze ye kwegereza evangeliste rwereka ni inshuti yanje cyane cyane abe na daudi kuvuga ngo haleluya muzoze natwe twadutarama twadutarama pana ibingi byo kubishenjetse twadutarama twatuvumbika tugatarama neza tabintu byo gusaba ngwino da yegereze ngwino sinakufa Daudi we ngwino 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 da ngwino Konganishwa nasiganwa ariko singira daroba singira icyafata daroba haleluya singira icyafata agwana konganishwa
asiganwa ariko singerayo haleluya dahinga bikaribwa n'inyoni dahinga bikaribwa n'inyoni danyuzwe ko ngufite amahoro Ashima chane ko amore akashigikira ewa higa ewa higo urukundo rurango gose Hallelujah! Imana irakomeye cyane. Mitima yakira neza rero. Dawudi ongera curange uke. Nkwiyegereze nawe. Curange ukeya. Reke ibintu zishya yatwari tugese. Ibyuma mu bizamure. Icyo babiguriye. Turanezerewe cyane kuba hano hantu nkuko twahoze tubivuga mitima yacu guhe neza turashima Imana yabarinze natwe ikaturinda peruka hano mu kwezi kwa karindwi siko pasa kwezi kwa karindwi ku mwaka ushize Imana yabarinze mugasoza umwaka neza Imana ihabwa icyubahiro turashima ku bw'inshuti abavandimwe twongeye kubona hano Imana yarinze ihabwa icyubahiro karusho harimwe ni data shambara nuwi wacu Nairobi kuba tumusanze hano mu buzima busanzwe turavukana kuba twongeye kubabona turishimye cyane abandi benshi abo tuvukana hano ariko bacu hariho baramu bacu hariho benshi ariko turashimye Imana yabarinze ndebere mikoro itari gucikira kandi numero y'izamure nitumara tuganire ijambo ry'Imana baheze adusomere ijambo ry'Imana Turatarama yes yes ariko turataha yoni itangazo turatarama ariko turataha ejo mfite gahunda yihutirwa kandi nakane mfite ikindi gitera rero saa kumi ndataha ariko ntibugurure baguheze mikoro gutusomere musengereze mikoro
cyangwa niba rundo bizaho dufashe yeko nacho zawawe turi kumwe awi misosi yakubwa hayo imana duka yambwiye ko acho zaba turi kumwe nahwi misosi yakubwa hayo mani dahi nduka niyo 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 yo nyine we mana yo kubiza niyo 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 yo nyine we mana monte la sile brother niyo Hallelujah! Soma! Dashima no kugantagawa muvandimwe twakomeje kuvugana amubwira ko arimo gupanga ku kwimukira hano twarabanaga Nairobi ava Nairobi ashibugande ubunyine akaba ari hano kandi turashima Imana kuko muri muzakirisitu mushikame mukomere niyo wa nakwi misozi yakugwa hayowe imani dahi nduka usomere mukozi w'Imana igitabo cya Matayo ni 10 wa 21 uramana kugeze kuri 23 Evangeli ya Matayo niba dusomera ngo Matayo igice ni cya 10 urongo no wa 21 aravuze ngo umuvandimwe azagambanira mwene se ngo yicwe muvandimwe azagambanira mwene se ngo yicwe Nase w'umwana azamugambanira. Nase w'umwana azagambanira umwana. N'abana bazagomera ababyeyi babo babicishe. N'abana nabo bazagomera ababyeyi babo ngo babicishe. Muzangwa n'abantu bose babahora izina ryanje. Muzangwa na bose babahora izina ryanje. Ariko uwihangana akageza imperuka ariko uzakizwa uwihangana akageza kumperuka niwe uzakizwa niba barenganiriza mu mudugudu umwe uzahungire mu wundi niba kurenganiriza mu mudugudu umwe uzimukire mu wundi ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Israheli umwana w'umuntu ataraza amen utazarangiza imidugudu yose tuyiguhugu cy'u Rwanda Yesu Kristo ataratabara eme injili ya Yohana karindwi no kuri karindwi ndakubwiza ukuri kuko utazarangiza imidugudu yose tumwe bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice 7 murongo wa 7 aravuze ngo abisi ntibashaka ntibabasha kubanga abisi ntibabasha kubanga ariko njeweho ariko njewe baranyanga kuko mpamya ibyabo ariko nje barampamya kuko mpamya barananga kuko mpamya ibyabo yuko imirimo yabo ari mibi subiramo umurongo numara wicare gusa aravuze ngo abisi ntibabasha kubanga ariko njewe baranyanga kuko mpamya ibyabo yuko imirimo yabo ari mibi amen amen mane guheza umugisha
niyo magambo natekereje kutuganira ku ifete ya mwene data yo gusezera Imana ishiri inzira. Turashimira Imana igucira inzira ukaba ugiye iri ya mbere yacu kuko turaza turi inyuma. Turaza cyane pana kera vuba. Ugiye mu kihe gihugu? Amerika. Je sinzo ibamo gusanzoza nzoyizamo mu butumwa. Ngo rero nuzaba uri muri quartier naje nzorari waho. Tahindi. Kuhabaho sinzohaba. Mfite ikindi nzobamo. Ariko ku butumwa nzohaza kimwe kuko naje inyabiki. Kandi vuba pana kera. Niyo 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 yo nyine we mana no kwizerwa yambwiye ko nacho nsaba uri kumwe. Natekereje kuko tuganira amagambo avuga ngo abisi. Turaganira hejuru y'ijambo rivuga ngo abisi. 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 Jambo turubuganireho abisi. Enye dunia. Jambo ry'Imana riza ritubwira ngo Yesu yaje mube ngo ariko abe ntibamumenye. Ngo bamufata nk'uwabyawe ngo na Maria na Yosefu. Bamenye kuko yaje ari umucunguza ahubwo bakamubona kuko ari umuhungu wavukiye mu babaji mu bakene batagira umumaro. Sorry nibagiho gato twiyegereje abapasiteri bari hagati muri twebwe. Mwagize neza kuza gutarama Imana ibaheza umugisha. Nibyo biza tugiriwe amahirwe bakaza abari umugisha kuko akenshi baza babisuzugura ngo nibitaramo zaba. Rero iyo tugize Imana hakazamo abashumba imitima yakiranezeko. Rero kuba mwaje bashumba so kubasuzugura icubahiro Bibiliya iravuga ngo tukibaheza kabiri. Turakibahaye n'inshake na gatatu tukibaheza. Ariko muzamuza gutarama. Nari mvuze ngo Yesu Kristo yaje mube abe ntibamwemera. Bakamufata nk'uwaturutsiriya mu muryango w'abakene batagimariye. Bafite n'ijambo mu bandi ariko nyamara yaje ari umucunguzi wa twese. Ariko amagambo nashatse ko tuganiraho turaganira hejuru y'ijambo rivuga ngo abisi. Abisi. Tubana n'abisi, tujana n'abisi, dukorana n'abisi. Iri jambo ryatubwiye ngo abisi umwana ngo azagambanira umuvandimwe. Ngo azagambanira umuvandimwe we. Kandi ngo azomugambanira ageze ku rwego rwo kugira gute ukumwicisha. Ntazomugambanira gusa ngo amusige amahoro. Azomugambanira nibiba ngombwa amwice. Arongera aravuga ngo abo bana nabo ngo bazogomera ababyeyi ngo bashake uko bicisha ngo ababyeyi. Nibamara ngo ababyeyi nabo bazomora bahindukire nabo bicisha abana. Aya magambo ni Yesu Kristo wayavuze arimo arasezera intumwa ziwe. Aravuga ngo mbashize hagati y'amasegaryana. Tuseme amen. Mbashize hagati y'uruhugu intama ariko ari amasega. Arababwira ngo abo bantu bazicisha bamwe muri mwe. Bazogambanira muri mwebwe. Bazabangiriza cyane ariko muzoshishikare mukwirakiza ubutumwa ku isi. Haleluya. Arababwira ngo mbasize hano hagati
cy'abandi mugiye kuzogwana nabiki nabisi turi kumwe tuseme amen muzogwana nabisi itumwa muzakubitwa muzototezwa abo twari kumwe na bunyagatare hari terme twari ko tuganiraho baduhayeho ayo magambo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bitandatu murongo wa kane nzakubabwira ku gice cya gatanu cy'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa bavuga hejuru y'intumwa ukuntu zakubiswe zirengana zizira izina rya Yesu Kristo Yesu Kristo aravuga ngo niba banga muzabanze mumenye kuko ari nje bagize gute babanje kunanga abisi dufite intara idukomereye yinjiye mu itorero itorero ryinjirwa n'abisi reba uko migira microphone neza Bwana sifiwe sana Abisi, abisi, abisi. Umuvandimwe ngo azogambanira mugenzi we kandi ngo azomwicisha. Umuntu ngo azogambanira uwe bavuka mu ndimwe bonsibera rimwe basangiye kimwe ariko igiye kizogera gambanire mugenzi we atange n'ibiguzi bamwica. Simpamvu iyo jambo ryaje muryakire hapamvu nta jambo rizariza rusa cyose ndagihana umwe na mukawe wera neme azatanga ijambo hari impamvu yazo yamaraso ya Yesu arantangaza we yamaraso ya Yesu arahumanura we yageze kumusa nyingo arabireka yagera kumujura nawe ngo arabireka yagera kumwibone nawe ngo acabugufi ari amaraso ya Yesu afite umumaro we ari amaraso ya Yesu arakiza ingwara we ari amaraso ya Yesu arahumanura we yageze kumusamba nyingo arabireka yagera kumujura nawe ngo arabireka yagera kumwibone nawe ngo aca bugufi murumva ko ari amaraso afite umumaro murumva ko ari amaraso afite umumaro tuseme amen amen tuzamure imana icyubahiro haleluya haleluya Abisi benadamu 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 tumeingiriwa tumeingiriwa kanisa tumeingiriwa kanisa ikanisa ukuntu mwamubona kuno twicaye ni nako imitima ya benshi imeze uku twicaye ni nako imitima ya benshi imeze ababemera ba aba bakemera ababemera ba aba bakemera aba bavugana ba aba bavugana na aba basenga imana zabaye zingahe unaelewa haleluya danezerewe cha abisi kubera kuko impamvu zagenze gutyo nuko abisi baje muri twe abisi baje muri twe abari bo bagira ijambo abari bo bagira ukuri kuruta bamenye Yesu Kristo ubukristo bw'iki gihe busigaye bupimwa nk'ikiro cy'ibirayi ufite amafaranga wese ni umukristo umukene ni umupagani siko bimeze akuba gusa yafatishije yagize gutya kagura soda abantu mama we
Yesu kandi azanwa soda nshake nkubwira mako. Abiki gindi bashaka ukuri ukuri kubajya mu matwi. Abiki gindi bashaka we. Oh oh kirimo bisere. Abiki gindi bashaka we. Angolo mazuwa zuwa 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 zuwa. Abiki kiriba bashaka kuriwe kuriwe kuba jamu matiwe. Abiki bashaka ko mwibise. Soze kuko umunsi ni wamwe data Andre wa uteguye kugira ngo ashime imana kandi wagize neza wa gushima mu mate umuntu azagenda adaseze sinko umunsi nzogenda igiterane kizotangira na kane ababikunze bo haba batabikunze boreka hazova umukuta Barisha ngo bahisha ku mudamu ngo hagera arabaze se ntabana wabonye abageza wa mudamu tayeshe naho Yesu kere yababonye Yesu aramubwira ati se bari andi kurangiza ndi bande ngo wa mudamu aramubwira ngo nabana bihene Yesu aravuga ati mwahene mwe nimuze ha ubwana bwa mubuza buhebeba wa mugore yifata ku mutwe ati turashise ati uyu mwana bavuze ko ari igikuri abana baje ari hene Erega ndangiza mu mutima ndangiza kuraho mutabasha kubona Yesu yaravuze ngo yohunikira gato twofa tugashira Ariko ngo bemese ngo umunsi yari yateguye umunsi mukuru w'abayuda ngo baramubwira ngo ngwinoga ijya mirimo uzukorera aha uze tuje muri stade uje kuyerekana mu bayuda bamenye impano yawe ufite uri umusta Yesu ngo kubera kukwazarangiza arababwira ngo igihe cyanje ntikirage
ngo mwebwe igihe cyanyu cyarageze ngo ariko anje undi kiragera ati igihe cyanjye umunsi kizogera muzobibona iriya myaka itatu Yesu Kristo yakoze yamaze imyaka 33 n'igice kirengaho bwe bazavuga ngo iriya myaka itatu buri mwaka yageze usengera imyaka 10 mu myaka 33 yabayeho akora itatu kurumva umwaka yageze usengera imyaka 10 akura mugabo n'umunyembara niyo mpamvu mu myaka itatu yakoze ibintu bitazashira bidafite no kuzoshira bidafite no kuzoshira bizoguma niwe Yesu ababwira hano kuri karindwi arababwira ngo abisi mwebwe ntibashobora kubanga murasa nabo mukora nkabo mugenda nkabo muvuga nkabo ngo ariko jewe jewe barananga ese utegereje ko abisi bazogukunda byari ntibizoshoboka nta munsi niba utegereje ngo abisi bazogukomera amashyi barya basabaye gukomera nibo bazagucya mu gitondo bakakuvugiriza hinduro abisi bene adamu muri babi icyo kwereka ko turi babi uku gusa ni uko Yesu atazapima imitima hari abatanezerewe kubw'uyu noneho dukubite turi mu rugenzi turi mu kababaro turi mu gahinda wifuza ko undi yohindura ubuzima ariko undakarara ndi ku bundi buzima bw'undi wahindutse bikamaririke birampinduririke mu buzima wese wicaye hano wese ategereje kuko imana yomugirira neza ngo agende siko bimeze kandi ni ukuri imana ibikore ibacira inzira mugende ariko icira inzira bibiliya zivuga ngo ibyo wifuza ko bakugirira ari zo ugirira abanzi atukose ariko kubera kuko tubana nabi iragongana na microphone bayigire gutya rimwe bwana sifiu nukuvuga ngo kubera kuko arabisi impamvu abantu dufite intambara nuko turi kumwe n'abisi nta muntu n'ukuri wamenye Yesu Kristo wamenye ubwiza bw'Imana worari n'undi ku ijoro Hallelujah. Biri mukuru. Kandi kiri mukumbabaza kurenza ibindi byose nuko biza biba ababikora ari aba bamwiteraniro. Ninde wacuraguye aba mu materaniro?
kuja kumuranga no kumuranga afite microphone ninde wagize gutya ba muri korale ninde wagize gutya ba muri ministere ninde wagize kubarizwa mu kiyumba ninde wagize gutya ni refera wikanisa Hallelujah. Abis. Abisi baragoye, abisi baragoye, abisi baragoye. Yesu Kristo abwira intumwa arababwira ngo mwebwe kubera kuko mbasize mwisi. Muzobana n'abisi bazobigira hindyarya. Tubana n'indyarya. Kandi tugahurira mu materaniro tukaramukanya. Kanaganira ibindi byose ariko twasohoka hanze ntitubana nawe tugano iwanyu nyabiheke ariko hari bamwe babana batabanye amaherezo azogende gute urubanza rukomeye ruri kubera mu ikanisa usarire hanze nta manza zigihaho niba ruko hano ga ntanka bafite ngo zirona n'intama n'ibiki ariko imanza zikomeye ziri mu materaniro ngo pasteur yagize gutya umuyumba yagize gutya undi yagize gutya abandi ko barapfa ibindi bindi bindi ko barapfa amakanisa zatangazwa n'umuntu uzupfira ikanisa mufite amashida wofirika sarwe ngaho tutangaze nakazi rimwe tuzokumanika abantu bari kwama bararabadamara imitima yemwe bakuja nukubona mugenzi we aza murangiza gatega moto nta faranga afite kugira gusa ngo abone uko amutambuka imishinyi yaraje mu gitondo na nimugoroba nuko amarakara zamazimera nka peri na reyo amakanisa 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 zaba amakampuni yo kugwana ibintu byamanimera gucya biradadirana nti woramutse ngo uyu ngo niwo muri ino kanisa kuko mwijuru muzobana rero ari ryo usojamo orishami ryo kanisa ora data wana sefi abo nabisi nabisi nibo turi kumwe Yesu Kristo niko yazanditse muri Matayo arababwira ngo mwaryaryamwe mwizanyu Yesaya yabihanuye kera arababwira ngo muzamushimisha kanwa ngo ariko imitima ntizima erega kwambara neza ukabegwa sugukizwa kumenya kuvuga kuri mikoro sugukizwa ufite abantu ari mukuru arayeretswe yerekwa gusa igitondo kimwe kimwe gusa uzi uko kwerekwa atari ugukizwa murabizi kuririmba si ugukizwa kubwiriza si ugukizwa kwerekwa si ugukizwa iyo ni karama tu wana sifiyo erega si igitangaza guhereka kuvuga se birananiye ariko ikibazo nuko novuga ibyo ndakora wabari kizese kuko ni ibintu byacu siko bimeze se ta muhungu mumambre wakuriye mu ikanisa ambutse imbere ngo aburi jamba avuka nuwasinze hanze azasinda akaza gusomera bibiliya siko imeze azasinda gucya kama gusomera icyanditswe akakimara ariko kubera kuko bimeze gute dutunze imana yo kukanwa dutunze imana ya hano ku aha aha ariko imitima indani ntitugira imana impamvu tutagira imana yari niyo mpamvu twebwe muri twebwe dusigaye tugwanira mu ikanisa umuntu w'umukristo azafi mu wundi mu materaniro
ikanisa rikaza riburanirwa umwaka mwamariyo mwagiye buri yinga ngo barabahameza ngo ameza ayo nameza nyawe ameza mubzukira mu rubanza nakazi rimwe ameza y'urubanza ha naje kubwiriza se ngo mumpeze bitenge naje wasaga ni kumuvuga butumwe umwe yambwe ngo wigishe neza kango baraza kudusezerera haba inyigisho zo gusezerera ngurebe kugira hari ku cumweru umureveraga uzwiga twari tugeza hanti giterane cashushe neza ari ninga umugoro bati uzega kureba uko wigisha baradusezerera urebe gukuryohereza ibintu badusezerere Hallelujah, yes. Bwana sifiwe sana. Ikanisa kimana, ikanisa. Muzo some Bibiliya yeme. Ikibazo twagize nuko udasoma ijambo ry'Imana. Muzo some iki gitabo. Iki. Ugisoma uhera mu itangiriro, nabibwiyeho bene data. Ukageza mu zahishu. Hahantu Yesu yigeze avuga ijambo ngo bamukomere amashyi ngo bavuze neza. Hanaha. Yageze avuga bakamubwira nabi. Naje gusanga impamvu y'ibitorero zadukomeranye twatangije duhera abantu buki. Niko Yesaya yanditse mu byahishuwe. Aravuga ngo ibiryohera mwabihinduye ibisharira. Ngo ubisharira bari byo muhindura iki? Ibiryohera wana sifiyo turi kumwe ndabona mwahuze cyane gire nsoze haleluya niyo mpamvu rero bitugoye kandi bituremere kubera iki kubera kuko isi yavuye hanze yinjira mu iteraniro ko murumva uko bimeze kurubanza kwitorero tigwakagomze gucigwa nabisi habwo njewe na matakumba tugomba gukorogana ngo nibamara bahamagarire bahamagarane abashumba ubundi twebwe niko kwakagomze gucira isi manzi ariko isi bunyine kiracira itorero iki manzi isi iri mu itorero kwemeza Buntu rugamba gwananiranye hariya kwisi baruzanira hehe itorero ariko ubunyine twebwe ibitunaniye turashiriki dunia we watupeleka wapi we niko bimeze tuzagambanirana bamwe bazifuza ko tutaramuka abandi bazifuza ko tuba kubera kuko nisi Nawe fuzaye shomwagi. Vuye mu gihugu kimwe ndafungwa ntibye ntishye ntagize gute. Umugabo umwe ngo nuko banze kumushira kuri afishi. Isi ya none. Kuri afishi. Undi ngo yanze kuzaho ngo bashize ifoto nabi. Afishe ora tomar Ubenge bwo muri siwe umaze kwiyongera we Ubuhanga bugezeho buyobesheje benshiwe Ibitakuzaga kiza we babihinduye ngendoye Kuko sujo mubona Mama we ubwenge bwo muri we bumaze kwiyongera ubuhanga bugezeho bwayobesheje benshi we ntibitakuzaga kiza we babihinduye ingendo we mbese uko mubona isi yacu iraganga yewe mbese uko mubona isi yacu iraganga yewe Ah, I'm going
nzabona Yesu we Haleluya Haleluya Isiana none niko muririmbyi yavuze ngo ikene ya masengesho Tukibana mu ikanisa tutararamukanya tutavugana nizo tuzo dukora byose nubusa Kesino n'ukutumana sino yaju sino skwanano na matakuma ngo nzanza twicarana no mubwira ngo uzumbangamira uzumbangamira uzosenga imana yo mwinjuru mutima waje uhuze no wabo ariko kuzaza hano kuryarya nawe ukandyarya wasoka hano henze ukarenga ukambaga hamagamba wagaruka ukazana ibindi tugahurira twembi kumeza na ameza tuzatunwa ni imigati y'amaduka imigati y'amaduka nushaka kuzugera mu wawe ugura umugati uzane soda numara nawe ariko ari sho bitanisa je wiyo na nezere we neza nza namanya itana muwanje tukanwa n'umugore naba sama gratis ya pasteur ya pasteur uzayinwa ukwezi gushise ariko mwicara nanje mbaheze ifunguro ryera twaguwe neza tukavuga ngo ma tunwe amaraso no mubiri wawe orekana ubundi yari yaravuze ngo uko duteranye ubusuku ni bibamana neza ariko mwaka komeza kwa mwama muzana tukanwa mesa Chambo ravuga ngo uko duteranye zorebe gaturika mesa yo bani mugoro bayo bani njo bazabanwa karisti Anyanya rimbe gano kasigawe agenda atingagisha Anyanya rimbe gano kasiga agenda atingagisha Imbire Yesu Imbire Yesu Iye mokoza wabantu jane amahehetwa turategereje bene data turategereje hakikira mungu turategereje tuzoba wundi muntu atagirira isharundi wana sufi tuzoba wundi muntu atifuriza undi iki ikibi yewe gusara amahoro Yesu Kristo niko yanditse Paulo yarabivuze aravuga ngo mbasigiye amahoro mbasigiye amahoro nta kindi Yesu yadusigiye ariko imfano nitwe twazizanye intambara nitwe twazizanye imanza nitwe twazizanye gutongana nitwe twabizanye ariko Yesu icyo yadusigiye ni amahoro ngo mugwanye uruhande mubane n'abantu bose amahoro ariko ubu nyine mugwacu uruhande tubanye n'abantu bose amafuti bararinyije ijambo n'intambara muturanye azamarana n'undi muturanye imyaka ibiri
atarasaba waba amazi yo kunywa ngo barakije akavugo yoburara gutya ibiryo yabibuze agatinya gukomanga mu nzu ya mugenzi we uko murashaka muri ubu butayu murimo abantu kazuba kingirana mu nzu ngo ntibarunguruke mu nzu ya runaka kugeza ubwo abana bishwa n'inzara undi afite ibiryo byuzuye mu nzu kaba wokingirana abana bakaburara bakarara barira buca tuwinjire mwamata kumba wibeshe wa mwana none umwana azokura bimeze gute uwo mwana azokura bimeze gute bwana sefie niba tutumvikanye nkabwira umwana wiwanje ngo ntazi wawe abana bo nibakura bizomera gute kumwe azoza yamakubita uwabi cumi abisiba basengera jisi kubera kuko ubu buturo n'ubwabo ereka abazodukorogano turi si mu ifasi yacu Ibrahim ngo yigeze kurangiza umudugudu mu ijuru twubakiwe atukuze mukombose ngo abwira Sara aramubwira ngo Sara we ihangane igihe gitoya ihangane igihe gito tube mu ishitingi ndangije umudugudu tuzobamo haleluya ndangije ahantu tuzoba heza ihangane ntamirwo y'amatafari n'amanjanje mbonye aho tuzoba mu mugwa mwiza ijambo ryavuze ngo atukuze mukombose ngo niba basoko kwirukana mu midugudu yose ngo tuzosha gusoza imidugudu yose ya Yerusalemu imana yo mu ijuru itari itamuro nimba nyabiheke barakwanze nimba ikigali barakunani ni ukuri kw'imana tuzosha guhurukana Yerobi imana wasenze itarakora ibyo yakoze abisi nubwo botwanga amataku ariko ntibizorangira imana twasenze itarakora imirimo n'ibitangaza nimuhindura muve mu isi mwinjira mu isi y'umwuka tuve mu maza no mu ntambara twifurizanye amahoro inzangera kwa rugera mubaze ngo ese wowe porosesi isigeze twafatikanye tugasenga tukayigiza imbere ejo mu gitondo ukamanuka mu wanje ukambaza ngo ese wowe wigeze ariko twese bangu bari mu gusohoka ntiyagira undi mwebwe hano mugira n'amahirwe nakosa amahirwe sinzi ko nubivuga bazabereka arasarana ariko twebwe iriye uwanya ashobora kugenda kugeza ku munsi utazama mwebwe nza numva ngo bazamanika mu gasoma ntakohisha ntako babuze kugira ariko abenshi ntibogeye babikora twebwe neza bazaba gukorera gutya neza wogera neza ku munsi gutya ndi umuturanyi utazi niyo nza nzukiranje neza gutya nkarinda nurira bangwa zaburira adaseze je hari umwe twararanye igihe kimwe ahantu hamwe buca agenda ngira gusa ngo turaye mu gitaramo bisanzwe turanye mu gitaramo buje kwira nimugoroba mbona ifoto ku kibuga cy'indege noneho turashise aho ngo bigenze gute ngo kujya yaricaranye flight ujya wari wicaranye flight kwa tuganira ngo se utandukana bizomera gute na wowe twaratandukanye keira waragiye utuye wongera gucya usangaza mbona amafoto ngo waragiye ku kibuga bisaho ni ukuri kw'imana imana yo mu ijuru izokugeza y'amahoro simfite ishari habe nabwo ariko ntangazwa n'ukuntu twabanaga turaranye ku gitanda n'uwo muntu twagize tuje iwabo nkaje gutarama akazi wacu ariko ntangazwa gitondo kimwe yesu amurasi y'izuba arampisha twarara bene data bakundwa bima abisi turi babi turi abagome turi abicanye tugira umutima wo kubabara nsi tugira umutima wo gutuza ariko imana data mu bumana bwa irihagije tunga Yesu Kristo mu buzima bwawe Yesu Kristo araruta ibi byose tubona nk'ibikomeye ni wowe gucira inzira hatari inzira jambo riravuga ngo wiringira umwana w'umuntu agire gute
havumwe wiringiye Yesu wenyine reka abandi bagenda amahoro nawe uzogenda amahoro siko bimeze reka bagenda amahoro nawe uzogenda amahoro ariko niba ubona kuko ibyo abandi bagomba kudindira nuko Imana nawe uracyarimo kandi niyo ugenda nta mugisha uzugira kubera kuko sino babazwa ngo nuko wacu Imana yamusubije ngo nimara nje bizonsubize babigoye yagusose jambo ry'Imana zatubwira ngo munyure mu irembo rifunganye ngo kuko irembo ari rigari ngo ari irijana abantu hehe kurimbuka ngo ari irembo rifunganye ngo riracamo bake wariko ni nzira iganisha hehe mu bugingo rero abantu benshi ko baraca mu irembo rigari kandi iryo rembo rigari rirajana abantu hehe kurimbuka nimutuze nimwakire Imana nimwakire Yesu Kristo mwumve bw'Imana reke gutwara umwanya mwene data azi kuwukoresha tubona akanya turaza kwinjira umwanya wo gusenga Jambo ry'Imana ritukanze.